twebwe twabanaga n'inzoka mu nzu, n'inzoka mu nzu n'abara na sorry na n'inzuki ziba mu nzu. Ndizera ko umuntu aba atari umudayimoni ngo abane n'inzoka mu nzu, ntabwo bibaho. Ntabwo natekereza ko inzuki zaza zikaba mu nzu atari abadayimoni abo ngabo. Wabanaga n'inzoka Mu n'inzuki? nzu, mu nzu twabanaga gutya n'inzoka neza, n'inzoka gutya mu nzu neza tubana. Inzuki ziri aho ngaho tuyireba ko ari ibintu byiza. Waba guturutse nk'ahandi hantu uri umuntu utari umurangi watungwa kurya, za nzuki zakwakiraga ku muryango zikakurya, zikakurya, zikakurya. Mwe ntizabaryaga? Ntabwo twebwe, ndabona twebwe twazifataga nk'uko ureba umwana murumuna wanjye cyangwa mushiki wanjye bisanzwe, twabifataga nk'ibintu biri aho ngaho. Mu buhamya bwawe uri umwe mu bantu bahoze mu barangi, hanyuma Imana ikugirira neza uza kuvamo. Ubundi Dani wagiye mu barangi gute, byari bimeze gute? Murakoze. Ndagira ngo mbwire abantu ubuhamya, nimba uvuga ntibasomemo ikindi kintu. Amazina yanjye ni Kamugisha Dani, ndi umusore. Ndabashimiye cyane kuba mwantekerejeho, mugatekereza ko nanjye natanga ubuhamya. Mwagize neza cyane. Yego. Hanyuma watubwiye amazina yawe, turagira ngo twibwire ku buryo burambuye, Dani ninde, atuye he, amakuru mbese wumva abantu badukurikiye bamenya kuri wowe. Murakoze cyane. Mu buzima busanzwe njyewe kavukiye yanjye ni Mutara, ariko kuvuka navukiye Uganda, ariko undi ndi mu Rwanda, ariko mu rugo ni Mutara mu buzima busanzwe. Kuba naje muri Kigali ni ubuzima bwo gushaka akazi n'ibindi. Dani ubusanzwe ukora iki? Ubusanzwe mu buzima busanzwe nkora umurimo w'Imana kurusha ibindi. Kora umurimo w'Imana kurusha ibindi. Akazi gasanzwe ukora ubundi ni akahe? Akazi gasanzwe ni ukuririmba. Uri umuririmbyi? Umuririmbyi, nkunda kuririmba cyane. Imana ishimwe. Watangira ukaturirimbiraho agace gatoya kugira noneho tuze twinjira mu kiganiro. Ya, nta kibazo. Umwana w'inshuti yanjye bamwita Franka yaririmbye akaririmba keza, iyo nkaririmbye mba numva kankoze ku mutima, niyo mpamvu nkunda kugakoresha. Avuga ngo gusenga kwanjye kukugereho, manurama horo yanjye, ndagukeneye ku manywa na nijoro, ibihe byose mana yanjye. Ya, ndagakunda akaririmbo. Franka ajya aririmba indirimbo nziza zikanyura umutima wanjye. Yaririmbye iyo ndirimbo numva ineje umutima wanjye. Haleluya. Umugisha nagize. Nubwo ntazi kuririmba neza, ariko ndatekereza ko bizaza. Oya, urabizi. Uzi kuririmba pe. Wenda kubera aho wifuza kugera, ariko mukuru uzi kuririmba rwose. Ufite n'ijwi ryiza cyane. Hanyuma rero kadutangire mu buhamya bwawe. Uri umwe mu bantu bahoze mu barangi, hanyuma Imana ikugirira neza uza kuvamo. Ubundi Dani wagiye mu barangi gute, byari bimeze gute? Murakoze. Ndagira ngo mbwire abantu ubuhamya, nimba uvuga ntibasomemo ikindi kintu, batekereze ko ibyo mbabwira ari ukuri, cyangwa se badatekereza ko ari ibinyoma, ari ibindi bintu mfite, wenda ari ibindi bintu nawe ntekereza umutima wanjye. Njyewe mu buzima bwanjye njya kuvuka, nasanze iwacu ari abarangi bose. N'amakuru naje gufata neza, naje gusanga ko umubyeyi wanjye, mama wanjye ajya akiri umukobwa yari umurangi, papa wanjye ari umusore nawe umurangi, noneho bose bajya gushakana bose ari abarangi. Murumva izo mbaraga, ntago ni izindi zikomeye. Ufite papa na mama wawe ubu bariho? Ngeze bafite bose. Baracyari abarangi? Bose, oya. Ntabwo ari abarangi. Bavuye mu barangi nabo? Bose barakijijwe. Yego. Dore ko nagize n'amahirwe, mama mbyara ni umuririmbyi, aririmba indirimbo za gospel. Noneho batubwira amazina ye. Mama wanjye amwita Emerita Mukamwezi, papa wanjye akamwita Ndabaga Benoni. Hari indirimbo ya mami wibuka ngo uyituririmbireho agace gato mbere ko twinjira mu buhamya, niba hari hisize ariko? Niza kuza ndayiririmba. Yego, komeza ubuhamya. Noneho
tuza nza kumenya ubwenge njyewe na mukuru wanjye kuko nitwe bari bakuru tuza kumenya ubwenge sanga twese turabanye tujya kuvuka dusanga twese twisanze mu rangi none icyo gihe twego tuvuka urareba yari umuco w'ababyeyi badutozaga gukora isaha n'isaha nibyo twabaga turimo ariko rero ikintu nshaka kuvuga abarangi ntago ari ntago ari abandi bantu abadayimoni mujye mwumva wende bara sinzi ko bara wegereye satani neza ni nkaho ari bo bana be bambiri njyewe njya kumenya ubwenge nasanze bose ari abarangi aho ndambere ko twinjiramo neza ndagira ngo abarangi ni bantu ki ubundi abarangi nk'umuntu utaza abarangi abari bo abamenye abarangi sinzi na abadayimoni reka ariko mbivuga gute noneho ukuntu ari abadayimoni simpenya simpamya neza ko yaba atari abadayimoni twego twabanaga n'inzoka mu nzu n'inzoka mu nzu n'abara na sorry na n'inzuki ziba mu nzu ndizera ko umuntu aba atari umudayimoni ngo abane n'inzoka mu nzu ntabwo bibaho ntabwo natekereza ko inzuki zaza zikaba mu nzu atari abadayimoni abo ngabo wabanaga n'inzoka n'inzuki mu nzu twabanaga gutya n'inzoka neza n'inzoka gutya mu nzu neza tubana ibyo ni ibintu nibereye n'amaso yanjye ntabwo ari ukuvuga ngo nabikuye ahandi oya n'amaso yanjye nabyiboneye urumva ibyo ngibyo rero ntago bivuze ko ari yitabe telefone yifate nacyo uyitabe cyangwa bitewe nta kibazo noneho njye na mukuru wanjye kuko ariko aribyo twakuriyemo twajyaga tubona icyo gihe twari twaratinye nta n'abantu bazaga mu rugo zije kubera aba barangi nyine keretse umuntu wazaga mu rugo yari umurangi mugenzi wacu nawe nta wundi muntu wazaga mu rugo yabaga aje kudusura atari kuko ndibuka hari igihe kigeze kugera umuryango ukaba waraducitseho wose waraducitseho witwa ngo ntabwo ari umurangi yaraducitseho wese ariko twajyaga data wacu wari umurangi iwabo mama wanjye we hafi ya bose bari abarangi ariko niyo baza kudusura bonyine ariko abandi bose bari baducitse abaturanyi bari baje ducitseho kubera izo nzuki iyo nzoka barayitinyaga abantu benshi ariko twebwe nk'abana twebwe twayifataga nk'ibintu bisanzwe nta kibazo kuko byaduteraga yarazaga inzuki zabaga ku musego wa papa wanjye niho zabaga nyine ku musego w'umukecuru n'umusaza niho zabaga niho ziberaga n'ahandi rero inzoka yo yiberaga aho ngaho mu nzu nta kibazo none twebwe twagiraga n'ururembo abarurembo sinzi ko abantu benshi baruzi ururembo ni uruki ururembo ni ahantu ni nk'akantu k'akumba gatoya barwitaga urugege abenshi bazi ngo ni urugege ariko twebwe twarwitaga ururembo noneho aba bantu haba harimo utuntu twinshi dukoresha tw'abarangi twinshi habaga harimo amacumu habaga harimo intebe habaga harimo ingoma ibyansi muri iyo nzu muri ako kantu nyine aho ngaho muri urwo rurembo habagamo n'inkwanzi izo bitaga inkwanzi nyine ari two tuntu bajyaga bambara mu ijosi nyine inkwanzi yananga ku maboko twabaga turimo noneho iyo ngiyo icyo gihe wajyagayo ujyayo waga ugiye kujyamo ujya gusenga ukicara muri cya cyumba muri rwa rurembo kabaga kari imbere y'igitanda cya papa wanjye niho kabaga ajya gukizwa nubwo niho rwa ruri niho ururembo rwari ruri neza gutyo none twebwe tukibyiruka nk'abana twajyaga tubifata nk'ibintu biri aho ngaho ariko tumaze gukura bituzamo neza noneho tugenda tubifatisha neza kugeza ko njyewe na mukuru wanjye bari bageze kugeza aho ngaho kudushingira ururembo mbe nk'uko nko muri iki gihe ngo bakubwira ngo bagiye gushingira itorero uri umuntu muri iryo torero uri umusore muri iryo torero ni ukuvuga abana nyine mwese bari bagiye kubaha amatorero yanyu muri make bari batugiye kuduheza njyewe na mukuru wanjye bagiye kuduheza itorero noneho reba icyo gihe twari tugeze njyewe na mukuru wanjye twari tugeze ku rwego rwo kujya kudushingira itorero byari ibintu bikomeye njyewe nari umuntu kuba naturuka nk'ariya nkahita nk'umenya ikintu kikuzanye koko se nkahita amenya ngo uyu muntu afite ikibazo iki n'iki ushobora kureba umuntu ugahita umenya iki kuko reka nkwereka noneho abarangi bo ni abantu berekwa kwerekwa akaba azi nk'ikintu nk'urugero nk'uko waje ubu ngubu nkaba nzi niba uri buze nkavuga ngo byanga bikunda arakora impanuka njye nkahita mbimenya hakiri kare foru egizampu hari igihe twigeze kera mama wacu yajyaga nyine tukiri abana twajyaga twakunda ko abana bikinisha bakiba sukari y'abana bakayirya bambaye ababyeyi bakayirya none twebwe twarimara kwigengera mukuru wanjye akaza akatubwira ngo kuki mwariye sukari twajya twebwe tukamubwira ngo ntabwo twigeze tuyirya tukamuhakanira
yangiza akatubwira ngo njye ndabizi neza ko mwayiriye n'ikimenyimenye mu muzihano mbabwiye neza twebwe ntitumenye ngo se kuko ntabwo twakamenye icyo gihe tukibaza ko se abibwirwa n'iki niyo twumva ko ari ibintu biri aho ngaho akaza akatubwira ngo runaka ikamugisha wazanye ikiyiko uyu nguyu yazanye isukari murangije murayirya yose tugahita twebwe ikintu cyacu ubundi rimwe byaje kongera kubaho tugeze tumaze kugera mu Rwanda nkuko icyo gihe mwari Uganda mukiri abana yego tumaze kugera tugemeze kugera mu Rwanda bazanya ba tuba turi mu nzu nkuko ngoko dutaramye tuganiye twese n'abandi bana noneho havamo akana gashikiranye gatoya kajya hanze kagwa mu mazi yari ikidamu gitoya bajyaga bafukura akigwamo umwana ikidamu batakizi bakibasobanurira nk'iriba iriba ritoya noneho umwana agwamo agwemo anywa amazi none pupanye ntiyari ahari yari Uganda hasi ari Uganda none hanyije ahamagara mu manje aramubwira ati se ko umwana agiye gupfira mu mazi kandi muri aho ngaho natwe dutangaza yari icyo gihe yaguraga inka nyine bisanzwe abari iyo ngiyo aramuhamagara aramubwira ati mbere ducanga natwe ariko nyuma tumaze gukura twagiye tumenya impamvu tumenya n'aho bituruka kubera kubitindamo tumenya impamvu kuko nk'akamugisha ngiye urugero njyewe icyo gihe twajyaga twambuka tumaze kujya mu Rwanda twajyaga twambuka hari igiti kiba hakurya cy'abarangi bakita igiti cya Bugona abantu benshi bamutara barakizi bakita igiti cya Bugona none icyo giti twajyaga tukacyambuka mbe tukambuka mu cyambo mu muvumba nyine tukajya hakurya nka saa yine z'ijoro cyangwa saa sita z'ijoro tukajya gutarama mbe nk'uko umva mvuye aha ngaha njye nka Kicukiro mu gitaramo mvuye nkanga tugiye mu masengesho gutya none twebwe twavaga nkanga saa yine z'ijoro ntidutinye amaswa ntidutinye iki tukambuka mu mazi tukajya gutarama noneho ngiye kamugisha nateraga ingoma guhera saa kumi za kumugoroba gutera ingoma ni iki ni ugutera ingoma nyine abantu babizi baragutera kuvuza ingoma kuvuza ingoma habamo umuntu uzibanziriza abandi habarimo gutera ni ugutera nyine twebwe niko tubyita noneho ngiyeho nateraga ingoma guhera saa kumi za kumugoroba kandi ngera saa kumi za mu gitondo ntarasinzira kandi igihe nifite imyaka mitoya hari nkiri umwana ntabwo ari ukuvuga ngo wenda nimaze gukuramo uya nari nkiri umwana ariko se ndagira ngo tubwire Dani yego ubundi abarangi koko basenga inzoka wenda tusubiye inyuma gato nayo dusobanurire neza utubwire uburyo basenga inzoka se barayisenga koko utubwire ese koko barerekwa berekwa gute ubidusobanurire neza yego ubundi abarangi ntabwo basenga imana niyo basenga ntabwo bavuga imana bavuga marayika bavuga marayika ntabwo bajya bavuga imana urumva abarangi ni ba marayika bamanukanye na satani ubundi abarangi ni uruhe rurimo ibisobanuro iki abarangi sinabyo ta gutera ni kigande ni kinyankore ni iki sindamenye ariko ndakeka ari kinyankore cyangwa abarangi ndakeka ari kinyankore kuko njye sinyizi neza nanjye nasanze babyita gutera yego urumva rukiri n'umwana rero twebwe abarangi ntabwo basenga imana basenga marayika basenga marayika kandi marayika ngo bavuga ni wa wundi yamanukanye na satani n'umundi urumva noneho ni ukuvuga twebwe ntabwo dusenga icyo gihe ntabwo basengaga imana basengaga satani kuko urabizi ko reba impamvu njyewe navuga ngo ni ukubera ko basengaga satani impamvu mbivuga gutyo kuko ntabwo waba usenga imana ngo usengane n'inzoka imbere yawe inzuki zose ziri aho ngaho ndagira ngo ariko tubwire basengaga uwo mumarayika inzoka yo ikaba iri aho ikora iki nayo yabaga iri aho ngaho twicaranye gutya twabaga turimo gutarama twese ntiyashoboraga kukurya serious ntabwo ashaka kurya kandi iyo nzoka izi ngizi zirabura zicira nyine nizo bita black mamba zirabura cyane z'umukara zicira black mamba kabisa none iki gihe twebwe iriya ngo igira ubumara bubi cyane none iki gihe twebwe no kuyica cyangwa kuyikubita waba ufite ibibazo aho kugira ngo uyikubite wakubita njye serious cyangwa wakubita undi muntu washoboraga kuyifata kwifata ndavuga ngo twabaga twicaye turimo nko gutarama bisanzwe nk'urugero nka kuriya urareba ko abantu baba bari mu rusengero barimo yego nyine bari mu rusengero ukareba noneho natwe niko twabaga turi benshi twabaga turi abantu benshi mwabaga mufite urusengero ntabwo babaga urusengero byari inzu nk'iyingiyi ya nzu isanzwe yari inzu nk'iyingiyi nk'uko waje kunsura gutya abandi bakaza tugatarama gusa bisanzwe gutya tugatera ingoma noneho uko njye inzoka nayirebaga yarazaga twabaga turimo gutarama ikaba yicaye nkaho nayo iryamye nkaho bisanzwe
twiriwe gutya namaze ikizana mukayibona cyane rwose ikizana ikazi inyerera buhoro yasaga yari yasaga neza abagwiriye bukareba kose ko ari nziza inyerera iyagarugusa rwose nakibazo yaryaga iki mvuye yaryaga ibintu byaho ngaho byose ibonye mwayi ntabwo mwarayigaburiraga ntabwo twayigaburiraga yari ibintu byaho ngaho bisanzwe gusa yariraga ibyo ibonye ntabwo rwose twarayigaburiraga twebwe gusa ariko yari ikintu gikomeye kuko muri urwo rurembo nakubwiraga ako kantu nakubwiraga twajyaga tujyamo gusengeramo kungaho kuri gege kenshi na kenshi niho yabwiye harimo amacumu harimo harimo ibyansi deja harimo na bibiliya yera nayo ibirimo nayo yabaga ibirimo harimo imeza harimo udutebe dutoya twajyaga bajyamo kwicamo ibintu byinshi mese abarangi bakoresha bibiliya njyewe nanjye niko nayisanze kuko nibwo nanjye ngiye kumenya ubwenge nabisanze irimo wabashije gusobanuza ababyeyi ibyo ari byo ntabwo nabashije gusobanuza neza ariko barambwira ngo nabyo byabaga bikenewe yabaga irimo muri ibintu byabaga biri muri urwo rurembo nayo yagombaga kuba irimo noneho dukora inzoka tuyireba gutyo inzuki ziri aho ngaho tuyireba ko ari ibintu byiza wabaga uturutse nk'ahandi hantu uri umuntu utari umurangi watungwa kakurya za nzuki zakwakiraga ku muryango zikakurya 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 mwe ntizabaryaga ntabwo twega ndabona ngo twega twazifataga nk'uko ureba umwana murumuna wanjye cyangwa mushiki wanjye bisanzwe twabifataga nk'ibintu biri aho ngaho twumvaga nta kibazo biduteye twari twagize nk'umuco kandi deje turi abana bato niyo mpamvu nshaka kubwira ngo dayimoni ni ikintu gikomeye reba nawe umwana ko umuzi gutinya kwe ntatinya inzoka ntatinya inzuki ntidutinye icyo gihe twaba tumeze kandi undi muntu w'ahandi yaza zikazamurya kandi umuntu waba uturutse hanze yari umuntu mukuru cyangwa ariki zikamurya byiza ariko niyo mpamvu nakubwiraga ngo iwacu nta muntu wajyaga uza kudusura kenshi twajyaga dusurwa n'abarangi bagenzi bacu babaga babizi kubera aho umwarimu utuye abantu bose bari bazi ko mugira inzoka n'inzuki bari babizi abandi bantu ubwo ntibabatinyaga yaba kudutinya badutinyaga none se ubundi twahuraga n'abandi bantu kigengeye ntabwo nari nagatangiye kwiga urakiri mutoya si n'ibyo ngibyo abarangi ni ikintu gikomeye abarangi ni abantu bakubuza no kwiga ni abantu bashobora kubuza kwiga ni abantu bashobora kubuza ikintu kugikora kandi wakaba gikora foru egizampo twebwe hari ibigize kutubuza hari udutadowa kera bagiraga niba tuzi udutadowa yego wari mutubwira ngo hari udutara tw'udutadowa yego turiya dutoya bajyaga batubuza gucana itara mu nzu njyewe niho nagendaga numva nkavuga ngo byanga bikunda niho naje kumenya inyuma ndavuga ngo byanga bikunda wambuka n'ibyo bintu byari abadayimoni kubera ko bajyaga bakubuza gucana itara mu nzu bakagutegeka gucana umuriro mu nzu ugacanamo ibiti ibingibi by'umuriro bikahora ibyo byaka bigaca nk'ukwezi kose byaka mu nzu yawe nta kindi kintu cyo gucana ndetse baravugaga nyine twebwe si byose nkubwira ngo barerekwaga nyine ni ikintu bagutegekaga nkuko iki kintu kigukubita utakireba gutya nkuko ukora amakosa wenda nk'imana ikaguhana bo ntabwo ari ukuvuga ngo baguhanaga gutyo baragukubitaga bakagusanga aho uri kose bakagukubita ibintu ukabyagukubita inshyi utabireba bakaba bagukubita utareba utazi ibyo ari byo bakagukubita gusa papa wanjye bigeze kumukubita kera akiri umusore ngo bigeze kumukubita aragiye baramukubita agenda amera nabi baramukubita kugeza aho yahereye arukora yongera ahembuka nyine muzima koko atazi ibyo ari byo gukubita uzi gukubita n'umuntu utazi ukuntu ni bibi utazi n'aho ari utazi n'ibyo ari byo none twebwe icyo gihe twebwe abadayimoni nta nubwo mu barangi bo ntabwo bavuga ngo ni abadayimoni babyita igicuncu igicuncu twebwe ni nk'uko twavuga ngo dayimoni igicuncu igicuncu twebwe mu gihe twebwe tubyita dayimoni bo babyita igicuncu ntabwo bavuga dayimoni babyita igicuncu noneho twebwe kwa kundi dusengera umuntu tukamufataho gutya tukamufata ku mutwe nk'umusengero cyangwa se tukamufata nk'ahandi hantu ntabwo bajya bamufataho yego twebwe abakoresha koko papa wanjye icyo gihe niwe wakoraga niwe wari ufite yari nk'umupasiteri muri make aho ngaho yari nka pasita none icyo gihe we yakoreshaga inkoni kari akantu gatoya kava nk'aha kagera nk'aha kari udusaro gusa udusaro tw'igitare gusa noneho iyo bagusengeraga niwo gusengera baragukubitaga barakubita bagakubita ubwo niko gusengera basengera umuntu bamukubita bamukubita twa dukoni ngo barimo gukuramo igicuncu nyine barimo gukuramo dayimoni bakagukubita baragukubita kandi wavayo kumva yari muzima nta kibazo ufite nta kibazo na gito ufite umeze neza ese basengeraga abantu bagakira koko barabasengeraga bagakira kuko ni imyizerere yabo foru egizampo nkanjye ushobora kuvuga ngo ndizeye ndavuga mpamvu byanga bikundura nkiza nabo rero bavaga iwabo
kuko wasangaga kenshi akenshi mu rugo habaga abantu bakeye bari nka batandatu baje mu rugo kwivuza tumaze kugera mu Rwanda mama wanjye yamaze yagiye gushaka certificate yabyo bamuheza certificate y'ubuganga y'ubuganga yayikuye ibutare ibutare mu Rwanda niho yayikuye azana n'intoza bingi ya myenda y'abaganga miremire ibindi byo yambara birebire nyine nabo byarabifite certificate na ifite yuko yavura yemerewe kuvura nuko yari docteur yari umuganga yari yemerewe kuba yavura umuntu wari wese urwaye kuko bajyaga baza benshi bakaza mu rugo aho ngaho bakabasengera kandi bagatari bazima noneho kuza aho ngaho mu rugo ntabwo babyitaga ngo nukuza nyine kubasengera babaga baje kwita ku mukeka bicaraga ku mikeka ntabwo bicara ku ntebe ku mikeka ntabwo ari ukuvuga ku mikeka isanzwe bwo waguje uje nyine kwivuza ngo ngubu niba uje kwa muganga ntabwo byitaga kuza kwivuza cyangwa uze gusengerwa babyitaga kuje ku mukeka nkuko natwe tuvuga ngo tugiye mu rusengero babyitaga ko baje ku mukeka rero cyangwa se baje mu mashingisho nkuko bavuga ku karago ibintu nk'ibye noneho bo baga bazi hehe ku mukeka noneho bahagera bakamara iminsi babasengera nyine kwa kundi dutere ingoma babo kwa kundi kandi bo ntibajya batinya isaha yose barasenga saa sita saa saba saa twajya kudukubita ingoma guhera ni saa yine saa tanu ze cyangwa saa sita paka ukandi bujya mu gitondo tutarasinzira na gato kandi icyo gitwara abana icyo gihe urebe ko dayimoni arimo yabaga yategeka umubyeyi wawe akagukubita gusa nta kintu mupfuye akaba yagukubita ariko twagize umugisha twebwe mu babyeyi bacu maze gukizwa ntabwo wongeye kudukubita rero tubwire ngiye ngo tubwire muri make kugira ngo twinjire uburyo waje kubavamo n'ababyeyi banyu uburyo mwavuye mu barangi tubwire muri makeya ibibi wabonye mu barangi urumva wakuze uri umurangi uturuka ku babyeyi b'abarangi ukuru ubona inzoka mu rugo iwanyu n'inzuki zikarya abandi mwe ntizibarye yego ibibi wabonye mu barangi bindi n'ibihe noneho njyewe ibi nabonye mu barangi ikintu cya mbere gikomeye ari cyo cyagezeho n'ingaruka kurusha ibindi nyuma ariko ndashima Imana ko kigenda gitsindwa kuko hari aho ndimo kugera amen ikintu cya mbere gikomeye cyambujije kuba ntarize nk'abandi bana sintigeze ngira umunezero nk'abandi bana kwishima nk'abandi bana ngo nezerwe no ntago ntigeze mbe nisanzura ngo nisanzure mu bandi bana nk'uko abandi bana bajya gukina barakureba bagakureba nk'inyamaswa bagakureba nk'umuntu utazi wari wo njyewe narinze ngeze imyaka cumi n'itanu gutyo ntarakandagira mu ishuri byari ikibazo niyo mpamvu niyo mvuga ngo niyo ngaruka ya mbere yangezeho njyewe ndi ndamenye neza ntarakandagira mu ishuri tekereza kugira ngo ugeze ku myaka cumi n'itanu utarakandagira mu ishuri byari ikibazo ujya kwinjira mu ikibazo noneho kugeza kuri viziyo none rero ngo umeze gutya icyo gihe ntabwo nigaga mukuru wanjye ntiyigaga twatangiye kwiga tugeze mu Rwanda ariko nabyo biri aho ngaho bidafatika tukiga umunsi umwe wundi ntuyige gutyo biza gushira neza yego narize naje kwiga ariko naje kwiga nyuma ariko izo ngaruka zaje kumbaho ikindi kintu mvuga gikomeye nanone cy'abarangi abarangi ni ikintu kibi sinifuza ko hari undi muntu wazigira ajya mu barangi niba hari umuntu ugushuka akubwira ngo mu barangi ni beza bakubwira ngo barangi benshi bakunda kuvuga ngo barangi bagira ubutunzi yego pe barabugira batanga ubutunzi ujyayo rwose ugatunga pe ugatunganirwa nta kibazo ufite amafaranga urayabona inka iki ariko reka nkubwire nta mahoro yabyo gute nibyo nshaka kuvuga nta mahoro yabyo icya mbere bahora gukoresha icyo bashaka icyo ari cyo cyose niba kuvuga ngo kwicira iyanka urayica byanga bikunda kandi ari iyawe niba bakubwiye ati turashaka iriya nka niba tugushaka tuvuga ngo turashaka iki uragitanga niyo mpamvu uvuga ngo nta mahirwe bibamo nta bwiza bwabyo byanga bikunda bya bintu wabitunga utabitunga bizakugiraho ingaruka njyewe njya kuvuka iwacu yego navutse njya kumenya ubwenge iwacu bafite inka data yari afite inka 600 zirenga hafi miliyoni inka 600 zirenga ariko ubungubu ntago zigera abarangi ubu hasiga inka zingahe nk'ijana wenda nk'ijana gutyo cyangwa se zitanageramo urumva ariko ndizera ku bindi bizaza nabyo bizaza noneho igihe ikintu navugaga gikomeye abarangi
ntago bigize batuma nezerwa nk'abandi bantu nicyo kintu cyambabaje njyewe navuze ntiyenze kumenya nanjye nakaba nezerwa nkamera nk'abandi bantu ariko ntago byashobotse rero mama wanjye nawe yabyinjiyemo kuko iwabo bari babirimo ntago ari ukuvuga ngo niwe yabitangiye nawe yabivukiyemo yabivukiyemo amukuye na papa wanjye nuko bose babizemo ari iki bose bagiye gushakana bafite izo mbaraga kugira ngo sogokuru wawe na nyogokuru wawe barabarangiye wajya bo ntabwo barabarangiye ahubwo papa wanjye ari umusore yinjiye mu barangi ari umusore yinjiye mu barangi none na mama wanjye ari inkumi nawe yinjiye mu barangi bahuriramo bashakana ari abarangi noneho kwa kundi kumenyana tuvuge nk'uko kundi kw'abakristo bamenyana umwe aturuka mu rindi torero undi aturuka mu rindi torero byanga bikunda baramenyana rimwe rimwe ugasanga barashakanye noneho niho ariko byagenze none bashakana bose imbaraga zimeze gutya noneho urumva niho twebwe twavukiye urumva ko twavukiye hehe nk'uko twegureyo abana b'iki gihe ubwo umwana avuka kwa pasiteri akavuka ameze neza nta kibazo none iki gihe natwe niho twavukiye noneho icyo gihe twebwe niho twavukiye muri abo rangi tutameze neza njyewe ikintu cyambabaje gikomeye cyane n'ubu nibaza nkumva ndababaye nuko ntigeze niga nuko ntigeze niga ariko ndabizi neza ko byanga bikunda imana ifite inzira nziza ejo hawe ni heza ikindi kintu nasabye imana icyo gihe nk'itera ingoma y'abarangi nayiteraga twebwe iyo dusenga nko gutyo iyo icyo gihe bagisenga gutyo ntabwo basenga ngo bahaguruke basenga bicaye hasi kandi babazunguza umutwe gute se iyo wuzuye umwuka tuvuga nk'uko twebwe twuzuye umwuka wera urabona ko kwijima ukavuga mu ndimi ukajya gute bo ntabwo bavuga mu ndimi bazunguza umutwe ntabwo bagira gutya bakazunguza umutwe gutya akaba yakitora nk'inzu yose azunguza umutwe gusa nta kindi kintu akora niko ko bari kuzuye umwuka niko buzuye umwuka kwabo noneho bafite imbaraga zidasanzwe bo bariya niyo mpamvu uvuga ngo ni abantu begereye satani neza gutya bariya bo ni abantu baba bafite imbaraga sinzi ukuntu nazivuga ariko tekereza umuntu wajya gusengera akamukubita inkoni gusengera akamukubita nk'ukubita ikindi kintu barakubitaga noneho ukazunguza umutwe gusa kandi tukaba tugakomeza dutera ya ngoma njye nateraga ya ngoma noneho iki gihe hariyo igihe cyageze bamwe batangira abo twari duturanye batangira kuza kudushaka kugira ngo baze gukorana natwe babonaga ntacyo mubaye nyine babona ko tumeze neza rimwe aba bagira abana benda kuza gutya gutya ariko abandi bavaho barabyanga bavaho ntabwo ari byiza barabireka bava mu barangi icyo gihe habaga n'inanga za gakondo izi ngizi inanga byo ubona bacuranga za gakondo niba uzizi ndazizi icyo gihe mama wanjye yari acuranga azi kuyicuranga cyane ariko azi kuyicuranga n'ubu azi kuyicuranga cyane pe azi kuyicuranga ubu bari mu Mutara ari mu Mutara bose niba babyeyi tuzabasure nta kibazo tuzapanga tubasure nta kibazo rwose yego nta kibazo nuko noneho icyo gihe mama wanjye yateraga inanga hari abaturanyi bacu bajyaga kumva iyo nanga bakumva ko ari nziza iba iryoheye bakaza kudutaramana natwe bakaza buhoro buhoro ariko bamwe baza kujya gute bavaho burundu baragenda barabitinya nyine noneho igihe ikintu navuga gikomeye gituma nshima imana mama wanjye nuko abiretse mama wanjye ko niwe muntu wari ubikomeyeho cyane kurusha ibindi yarabikomeyeho yarabikundaga cyane ariko none na papa wanjye yarabikundaga pe ariko ukabona ko mama wanjye abishyizemo umwete cyane kurusha ibindi we yari umuntu ukunda gutarama cyane gutarama nyine kuko ari ugusenga kwabo yarabikundaga cyane aje no kubishaka wumva umuntu wabishakiye na satifiketi yabyo akajya kuba yavura akaba yashinga ivuriro nyine akaba umuganga urumva yaramaze kugera kure yego noneho amaze gutangira kuvurwa atangiye kuza atangiye kuba umuganga nyine abantu batangiye kuza kwa muganga nyine abantu bataye baturuka uganda umuntu akava nka uganda kure akaza kwa ngombwa gusenga gusa bose bakaza aho ngaho bazaga benshi bakaza gutaramira aho ngaho gusengera aho ngaho icyo gihe ngewe byari byaranshyize mu wundi mutima nari mfashe umuntu tekereza umuntu nk'umwana icyo gihe kwiteruka mu kumuvumba nijoro amazi y'icyambu ukayoga ukambuka ukajya hakurya gutarama byari ibintu bikomeye twebwe mama wanjye ntiyatinya kudusiga mu nzu turi nk'abana nka babiri mugasigarana na ya nzoka n'inzuki cyane rwose akadusiga mu nzu aho ngaho akigendera akajya gutarama akararayo akazaza ejo cyangwa se n'ejo bundi akongera agasubirayo tukaba mu nzu aho ngaho nta kibazo twari dufite
hanyuma ndagira ngo tubwire twumvishe uburyo wagiye mu barangi birumvikana abasanze ababyeyi ari abarangi ubikuriramo uburyo wakuranye n'inzoka hamwe na za nzuki uburyo byakubujije kwiga ariko noneho byaje kukuvamo gute ababyeyi babivuyemo nibwo nawe wabivuyemo urakoze cyane icyo gihe tujya gukizwa ukuntu byatangiye iyo mbyibutse mba numva nishimye cyane mba numva nezerewe haleluya kuko ni ibintu bikomeye cyane njyewe icyo gihe tujya gukizwa papa wacu yajyaga atubwira akaza nka saa sita za kumanywa ati kandi njyewe ndenda gukizwa none twe twari tumaze kubikoramo njyewe na murumuna wanjye na mukuru wanjye sore twari tumaze kubikoramo n'umukecuru twaba turimo kurya nka saa sita akatubwira kandi njyewe ndenda gukizwa kandi tukamubaza njye na mama ari dadu ubibabwira njye na mama wanjye tukamubwira ngo se rwose urakizwa ukizwa ibiki ubona bariya bari hanze baturusha iki akongera akabyihorera none hari mubyara wanjye witwaga Kirenga ndamukunda cyane amwitaga Kirenga Samu niwe ajya gukunda kudusengera cyane yajyaga aza akarara haruguru yo mu rugo akarara asenga agasenga bivaho akazajya ajya mu mazi mu cyambu akajya kudusengera akararamo bukarinda bucya adusengera Imana nawe imuhe umugisha amen yadukora ibintu bikomeye Imana imuhe umugisha cyane noneho umuntu niwe ajya kudusengera cyane noneho akazajya abwira mu manyi wakirijwe undi akamureba nk'ureba iki buri gihe ngo byari tubwiye papa wanjye yari tubwiye nk'inshuro nk'eshatu aza akayitubwira ku manywa tuvuga ngo ndenda gukizwa tukamufata nk'ibintu biri aho ngaho nyine kubera ibintu biri burangire noneho aza kuza bisanzwe ku manywa nanone tuvuga ngo ndenda gukizwa turamubwira ngo bikusubakizwe ukizwe iki turamwihorera twebwe turaryama mbe nijoro turariye turaryamye bigeze mu gitondo yajya agakunda kubyuka akigira hanze akajya kunywa agatabi akinywera agatabi yajya agahara imbere y'umuryango akabyo nka saa cyenda akinywera agatabi akageza nka saa kumi n'imwe saa kumi n'ebyiri gutyo akinywera agatabi noneho arabyuka atarabyuka ngo arimo kurota ngo agiye kureba gutya kuko rwa rurembo rwari imbere y'igitanda gutya igitanda cyaho arebye gutya areba rwa rurembo areba n'icyobo kirekire cy'umwijima kandi kirimo umwijima ngo noneho abura ukuntu abigenza arongera asubira ku buriri ntararenga aho ngaho twajyaga tugira bajyaga badutegeka rimwe na rimwe bagategeka papa wanjye cyangwa se n'umubyeyi wanjye kuko twari tutaragera kuri urwo rwego rukomeye cyane bajyaga badutegeka kuba yasenga inshuro ijana ku munsi inshuro ijana ku munsi inshuro ijana ku munsi yego gusenga inshuro ijana ku munsi byari ukugenda ugasenga akanya gato ugahita usubirayo ugasenga akanya gato ugahita usubirayo ntabwo ari ukuvuga ngo bagutegeka gusenga mbehe amasaha ijana mbambe iminota mbambe sorry amasengesho nk'ijana ngo basenga gute se ubundi ni marayika nta kindi basengaga basenga nk'uku abarokore basenga bango marayika mwiza mfasha ngirira gutya wowe basenga ushobora kugira ngo arimo kuririmba ntapfa kumenya ibyo ari byo iyo asenga ntushobora kumenya ngo arimo kuririmba ntushobora gutandukanya no kuririmba abavuga gusa utapfa ibintu utapfa no kumenya kuko abavuga bo mu mayanja abamarayika abo ngabo nyine ibintu byo biri aho ngaho gusa ntabwo wapfa kumenya niyo waba umeze gute ntabwo wapfa kumenya ururimi ruvuga yego rero twebwe nibyo bintu ntajyaga mbona badutegeka gusenga bagutegeka ikintu icyo ari cyose urumva byabaga bigoye bagutegetse nko gusenga inshuro ijana baravugaga se baravuga ubundi abarangi baravuga nabo ni nk'uko rero marayika bambe imana nk'ubuhanuzi nk'ubuhanuzi nk'uko umuntu baranahanura bashobora kubwira ati meze gutya ukaba wabyumva kandi ukabyemera neza none icyo gihe aho ngaho nakubwiraga tujya gukizwa papa wanjye wari utubwiye ukuntu yabonye urwobo arebye kuri ka kazu yasengeragamo noneho ari imbere turyamye gutya ururembo rubara nkanga imbere ye noneho abyutse arurebye agiye kurebamo gutya kuko yarabyuka agize isaha akajya gusenga abyutse agiye kubwinjiramo gutya arebye areba n'icyobo kirekire cyane noneho abura ukuntu abigenza areba kugira ngo afate rwa rurembo rwose arujugunye areba ntibishobotse
Urembo karakazu k'ibyatsi. Oya, urembo nibya ni hahandi habaga rwa bya bintu nyine rwa rugeje nyine habaga macumu nibya nibyansi nibiki. Na yanzoka. Na yanzoka nibyo. Niho byabaga. Yego. None burako nabigenze. Mbere wari tubwiye ngo byabaga ku musego, ubwo ni hafi y'umusego. Nyine nibye si hafi y'umusego si imbere y'uburya. Yego. Noneho aburako nabigenze. Noneho muri we hazamo indirimbo. Indirimbo niyo yatumye anakizwa. Hajemo indirimbo ivuga ngo sezerera Satani umusubize ibye umubwire uti ngiye ngiye kujya mu ijuru gutyo. Noneho arayijijisha yakumva amatwi arayijijisha arongera mu kanya yongera agaruka sezerera Satani umusubize ibye umubwire uti ngiye kujya mu ijuru. Iyo ndirimbo ije abura ukuntu abigenza atekereza gutera rwa rurembo ngo rujugunye areba ntibishobotse areba ntibigishobotse arangije aragenda ajya hanze ajya kwinywera agatabi bisanzwe babitangiye kugera nka saa kumi n'ebyiri ishyiraho saa moya gutyo haba haje muramu we n'umuturanyi araza agiye gukamisha hirya y'iwacu yari agiye kwakira amata arangije aramubwira ati papa njye amubwira ngo ariko bamwita ngarambe arangije amubwira ati ariko ngara ko nenda gukizwa undi aramubwira amukubitira hafi umwanya aramubwira ati ariko usubwakijwe ndaba amubwiye gutyo abyumva vuba yari afite inkono y'itabi mu kanwa arayijugunya afata rya tabi ryari mu nzu arayijugunya ibintu byose arabizana bya rwa rurembo rwose bya bindi byose by'abarangi byose arabizana abishyira aho ngaho abishyira muri salo ahamagara abaturanyi ahamagara abantu bose abitwa ba gakuru n'abandi bantu benshi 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 arabahamagara baraza baramusengera baradusengera ya nzoka na za nzuki bikira aho oya iyo nzoka inzoka twari twayisize Uganda ntabwo twayizanye mu Rwanda twayisize Uganda n'inzuki nabyo ntabwo za mwabisize aho mwabaga twabisize ntabwo twakomeje kunyuzanya nabo amaherezo yabyo niwe arabikurikiranye yabaye ntabwo arabikurikiranye pe nkwese nakubwira ngo nabikurikiranye wamenye uko byagenze buriya wenda papa wiwe yarabikurikiranye buriya ahubwo niwe ushobora kumana nidushoboza tuzabaganiriza nabo buriya ashobora niwe wabibaza cyane nuko noneho baradushyira nkangwa n'abana baradusengera baradusengera ko ngiye numvaga bitandi munye numvaga hari ibintu birangwa biburangirira aho ngaho baradusengera baradusengera manje bamubwira ngo aje umusengere arabyanga arabyanga neza aradutsembera warabyanga kuko we yanakijwe nyuma yacu twebwe dukomeza dusenga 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 nyine duba noneho twebwe tukazajya dufata ku cyumweru tuza kujya gusengera ku cyumweru tugiye barongera badusengera twatuze neza none turasenga neza abana bacu bose na papa wanyu njye na papa wacu noneho mama wacu we ntigeze kijya ntabwo yahise we ntabwo yahise akiza we yarabyanze yaciye iminsi icyumweru cyose noneho bya bindi twari dusigaranye bya bindi by'indembo n'amacumu n'ibiki byose bimwe turabitwika dutwika nyine turabitwika ibyo ngibyo byose turabitwika hasigara ingoma n'amacumu na za certificate ariko n'ibindi bitwara bitwitse bya byenda by'ibindi by'umukecuru byo twara bitwitse ariko hasigaye certificate twara bitwitse uko twayishyizemo niko twayikuyemo mu muriro twara twitse uko twayishyizemo niko twayikuyemo yanze gushya neza cyangwa gushya ariko bisa nk'ukuze kandi ureba ukuntu kimeze twayishyizemo tugikuyemo mpamvu tukirebye dusanga nk'uko twayishyizemo niko kimereye nta kantu gato kugeze kavaho amacumu yanze gushya byanze gushya neza hahiye bya bindi bya biti babisesekamo gusa ariko ibindi ntabwo byanze gushya turabifata tubijyana aha tubijugunya mu mazi twakijugunye tukijugunya gutyo mu mazi kiracubira neza tukibura ubwo ariko ibindi ingoma ibindi tubijyana iwabo umukecuru hakurya ya Uganda kuko niho iwabo tubijyana aha Uganda noneho umukecuru bimaze kumushobera umusaza aramubwira ati rero nta kibazo uko uzajya ubishaka niba ushaka kujya gusenga mu waranjye uzajya wambuka ujyayo wongere ugaruke ntabwo nzakubuza ari mama wanyu ati uzagenda ujyayo wongere ugaruka wongere usubireyo wongere ugaruka ibyo ntabwo nzakubuza ngira ngo niba yaragiye iwawe umwawe w'umukecuru ngira ngo niba yaragiye bikareba ko bimushoboye ngira ngo yaragiye abaza iwabo arabaza ati nzakomeza kubana n'umugabo gutya ngira ngo ati wakijije ubwenge we bimeze gutya baramubwira ati genda ukizwe none se wakurikiye noneho araza twajyaga tugira amashengesho kwa gatanu pasita wanjye bamwita Reverend Bugira Sam ni revelation noneho akazajya twajyaga tugira amashengesho ya kumugoroba kwa gatanu cyangwa se bambaye buri munsi ya kumugoroba tukajya tujyayo noneho rimwe aza kutubwira ati
aza kubwira papa wanjye umukecuru ati uyu munsi ko nshaka kutujyana se nibura nkareba ibyo bintu byanyu mukora undi aramwemera ati nta kibazo none ndakimubwira gutyo papa wanjye akimubwira aragenda ahita abibwira pasita akimara kubimubwira akimara kumubwira gutyo pasita nawe aragenda akuranya ngira ngo niba yarakuranye ba bantu b'umuriro nabo bazi gusenga byiza b'abanyamasengesho b'abasimashingisho barabaraje nabo baraza aho ngaho tujye tujye gutarama noneho aragenda yicara nkariya aratureba gusa akazajya tureba nk'ubucyo gusa turasenga akazajya tureba gusa biri aho ngaho ariko we akatwihorera noneho pasita aratubwira ati hatagira umuntu umukoraho hatagira umuntu umufata aho ngaho aramusengera mwebwe mureke turakora ibyacu umwuka ndabizi kuri mukubite neza ibintu bikamuvamo turi aho ngaho yari inzu yari saro nini turasenga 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 ageze hagati umwuka aramufata imbaraga z'imana ziramufata byabaye intambara kugira ngo abadayimoni bajya kumuvamo byabaye intambara zikomeye bakunzi bacu bakunzi bahembura TV reka mbabwire ko turimo kuganira na Dani uwahoze ari umurangi ariko ubu ngubu akaba yarakijijwe ashima Imana Dani dukomeza ikiganiro cyacu ndagira ngo tubwire ese mama wanyu wari utubwiye ukuntu gukizwa byagoranye watubwira ukuntu yaje gukizwa ese nyuma yaho nta ngaruka mwe byabagezeho kuva mu barangi murakoze njyewe nari nkibabwira ukuntu umukecuru yakijijwe byabaye intambara kuko baramusengeraga kubera wa mwuka ya dayimoni kugira ngo imbaraga zajye kumuvamo byakoresha imbaraga nyinshi kugeza ko yaje kugira igihe nyine ukabona ko nyuma yaho yaje kubabara kubera imbaraga akoresheje ariko aza kwatura arakizwa aba muzima twakira agakiza twese iwacu twakira agakiza tuza kugira amahoro ariko nyuma yaho burya satani ntabwo ajya arekura ngo usanga upfe kurekura gutyo ngo ikintu kigende ngo burundu agisezerere ntabwo bijya bibaho ntabwo bijya bikunda kubaho ukuntu byaje kugenda nyuma yaho naje papa wanjye yaje gukora impanuka akora impanuka ikomeye cyane yivurije aha ngaha i Kanombe akora impanuka ikomeye cyane ku buryo yamukurijemo no gukuka amenyo no kubabara iyo mpanuka kubera gusezerera satani satani ntabwo ajya apfa kurekura ikintu ngo amurekure gutya ngo nibimara ngo akwihore gusa ntabwo bijya bikunda ariko twebwe nyine ni ibyo ngibyo yakoze impanuka aza gukira aba muzima nyuma yaho nza gukora impanuka nanjye nongeye nkora impanuka nkora impanuka inshuro eshatu iya mbere nayikoze izo ngizo zose nazikoze mu mwaka umwe 2019 ejo bundi nibwo nakoze impanuka iya mbere nayikoze kuri bonani mu gitondo kuri bonani mu gitondo iya kabiri nyikora mu kwa gatanu iya gatatu nayikoze mu kwa cyenda gutyo bushira nibwo nayikoze uyu mwaka byanje no kungiraho ingaruka ariko ndashima Imana ko ndamahoro nta kibazo nukomere nukuri Imana nyuma yaho mukuru wanjye nawe aza gukora iyindi mpanuka noneho we icyuma kimwica mu jisho ntiryapfuye ngo ripfe nk'uko satani yabyifuzaga ariko uko biri turashima Imana ko ari muzima turashima Imana ko nta kibazo izo ni zo ngaruka satani yatugezeho nyuma ariko ndizeye ko byarangiriye aho ngaho byarangiriye aho ngaho ntabwo bizongera kandi hamwe no gusenga Imana ni nkuru rero ikintu nshaka kubabwira umuntu uwo ari wese usenga asenga ashyizeho umwete asenga yumva ko asenze ikintu ushima Imana gikomeye ndashima Imana ko ndi umusore ukijijwe amen amen iyo nza kuva muri ibyo ngibyo najyaga kujya mu barambe mbe najyaga kunywera inzoga nkijya mu buraya nkakora n'ibindi cyane ariko ndashima Imana ko ngiye Imana yankijije ibyo bintu haleluya njye nkaba ndumva ndi umusore wo guhamya Kristo kwabaho kwakomeye ikintu naje gusaba Imana nyuma naje gusaba Imana ndavuga Imana natereye ingoma abarangi dayimoni ndirimbira dayimoni Mana ndagusaba ikintu kimwe icyo gihe nateraga ingoma nicaye ndagira ngo nzaguhimbaze n'amaguru yanjye yose mpagaze nkukorere meze neza yego nta kibazo gifite kuririmba ndavuga Mana naririmbiye dayimoni ndashaka kuzakuririmbira nta bindi bintu ntekereza nta bindi bintu nshaka Mana uzamfashe ikintu nshimira Imana ndashima Imana ko imwe yabimpaye yego yampaye kuhimbaza nkunda guhimbaza mu buzima bwanjye bubaho bwose nkunda guhimbaza iyo mpimbaza mba numva mfite ntazi ukuntu meze mba numva nta kibazo mba numva nimfitiye kuko mba numva ari bwo buzima bwanjye ikindi ni ukuririmba sindasohora indirimbo ariko
ningira umugisha Imana ikampa amafaranga cyangwa se ikampa ubushobozi bwayo byo kubikora ndabizi ko nzabikora yego kuko nkunda kuririmba ikindi kintu shima Imana mama wanjye ni umuririmbyi yaririmbye indirimbo ebyiri arazisohora ariko nubwo aracyateganya n'izindi kuririmba papa wanjye nawe amaze gukizwa ubu n'umukuru n'umukuru w'itorero nawe ni muri komite n'umwe mu komite w'itorero umwe mu bakuru b'itorero mama wanjye nawe ni umudiyakoni oya ntabwo ari umudiyakoni ahubwo ni kwa yarida wa korali inkuru y'urusengero yego nicyo nshima Imana rero ni perezida ya niende ni kumwibwa mu gihe tasimbiri yego aho ndabizi abantu bose rero bazabona ubuhamya bwanjye ndagira ngo buzababere umugisha haleluya bizababere bizabashe kubagura umutima yabo yaba ari urubyiruko yaba ari mama yaba ari abagabo yaba ari abasore bari bo bose umuntu uzabona ubuhamya bwanjye buzamugirireho umugisha buzamubohore buzatuma amera neza yego ndashima Imana cyane ndashima Imana cyane utubwire itandukaniro wabonye mu gukizwa no kuba warahoze uri umurangi urakoze ibyiza wabonye mu gakiza ikintu cya mbere navuga buriya nkunda abantu baririmba ndakubwiza ukuri ko ejo nibwo nabitekereje ndavuga ku Imana ndi mu rusengero Fosco ya kuko ubwo niho nsengera nibwo nabitekereje ndavuga ku Imana nk'ubu koko iyo ntakizwa najya kuzabona Franka nibura mu maso yanjye nkamubona nibura aririmba najya kuzabona abo bantu bose baririmba timu mbarizwamo ni abanaziri ubu ngubu mba mu banaziri yego najya kuvuga nk'u Mana najya kuzabona nk'iyi timu nkabona nk'abanaziri iruhande rwanjye nkabona ko nsirimba nibura nkumva nanezerewe najya nkongera nkatekereza nkavuga asu najya kubona inshuti nibura mfite kuri isi ntekereza ibintu byinshi ariko ubu ngubu mpamvu mbavuga gutya hari niyo ntakwiga ariko ndatekereza ko numva ameze neza ko mfite agakiza numva ameze neza ndatekereza ko byanga bikunda imana nubwo ntayikoreye ibintu bikomeye ariko ndatekereza neza kutazantererana ndabizi ko itazantererana rwose ndabizi ko izaba inkorera izabikora itandukana rero rya hariya ntaha yego icya mbere hariya nta mahoro nigeze ngererayo ahandi mu munezero ndishimye gukorera imana uba wishimye hariya nta nshuti nigeze ngerayo ariko ahangaha mfite inshuti zikomeye nukuri hariya ababyeyi banjye ntabwo bigeze bakora bumva ko bishimye nko mu bintu byabo ntabwo bigeze bishima ariko ngo bameze neza barishimye bameze neza ndumva ariryo tandikone navuga yego yego so rero niba nta kindi wumva gisigaye ku mutima numva twagushimira nta kindi wumva wabwira abantu kuri ku mutima mbere yuko dusoza abantu bankurikirana Imana ibahe umugisha n'umuntu wese uzareba video cyangwa se umuntu uzareba akantu uko ari kose ndamushimira cyane kandi ndagira ngo akomeze kunsengera impano yanjye ikomeze kwaguka haleluya ntago ndagira aho ngera ariko ndabizi ko neza ko nzahagera nzagera kubw'icyubahiro cy'Imana ndashima Imana ikintu gikomeye kiri ku mutima wanjye ndashima Imana ko ababyeyi banjye bakijwe ndashima Imana ko nakijijwe nkashima Imana ko bakuru banjye bakijijwe na murumuna banjye bose umuryango w'iwacu wose wakijijwe ndabishima Imana kandi wenda ndabizi ko wenda n'abari bazakubona bo mu rugo cyangwa se n'abandi bose nawe Imana ibaha umugisha bakunzi bacu bakunzi ba Imbura TV tugana ku musozo Dani twe turimo tukubwira ari ikindi ufite ku mutima wumva utagenda utabwiye abantu badukurikira hanyuma ukaturirimbira nanone udusengera dusoza ikintu nshaka kuvuga nshaka kubwira abantu barimo kureba iyi videwo ndabakunda ndashima Imana ko ndi umusore nkunda abantu bari bose usorukijijwe ukunda imana ndi umusore ukijwe ukunda imana nkuko nababwiye nkunda kuririmba sindagira umugisha wo kuba nabona ikintu gikomeye wenda ngo ndirimbe cyangwa se nsohore indirimbo nanjye ariko ndazifite any time nabona amafaranga nasohora indirimbo bizakunda waturirimbiraho rero hari indirimbo wigeze uhimba yawe indirimbo zirahari hari iyo nibura waririmbaho gato cyangwa urumva igihe cyo kuyisohora bitaragera aho gatoya noneho tugasenga ntabwo wenda igihe cyo kuyisohora ntikiragera ariko ndatekereza ko kizagera cyangwa indi iyo ari yo yose ikuri ku mutima waturirimbiraho gatoya nta kibazo hari indirimbo Elisada yaririmbye yavuga ngo
abumva ndirimba buri munsi bambaza impamvu nsubira mu magambo batese Gorigota n'umusaraba niyo ndirimbo yonyine ugira abumva ndirimba buri munsi bambaza impamvu nsubira mu magambo batese Gorigota n'umusaraba niyo ndirimbo yonyine ugira ntabwo ari ukubura inganzo cyangwa kubura amagambo ahubwo niyo nkomoko y'ibyuzuye umutima ntabwo ari ukubura inganzo cyangwa kubura amagambo ahubwo niyo nkomoko y'ibyuzuye umutima urakoze cyane mbega byiza mbega ijwi ryiza kereka dusenge noneho dutandukane twizera ko tuzongera tugahura tuganira nta kibazo ikintu ushaka kubabwira gusa munsengere nanjye yego munsengere ngire ko nagukamera nk'abandi haleluya uzahagera aho wifuza kubwo icyubahiro cy'imana murakoze cyane ya murakoze imana iha umugisha mwese wadusengera noneho mana nziza mana yo kwizerwa mana yo kwinyigwa data turagushimiye kubw'ineza yawe n'urukundo rwawe turagushimiye kubwo kubana natwe wabanye natwe igihe twatangiriye tugeze amasaha yo guhora ku ngoma yesu nta kiguzi twatanze ni ubuntu bwawe n'imbaraga zawe n'urukundo rwawe n'ineza yawe yesu kristo umwami turagushimiye data wacu umwami tuguhaye icyubahiro nyaguhora ku ngoma yesu kristo izina ryawe ryubahwe ubwami bwabuze mwami turagushimiye nyaguhora ku ngoma yesu kristo umwami ndakwereka ubuhamya data dutanze nagira ngo bukwaje kwagura imitima y'abantu mu izina rya Yesu ibashe kwagura imitima y'abantu bamaje kumenya ko ukora babaje kumenya ko ufite imbaraga zitsumba iz'abarangi babasha kumenya ko ufite imbaraga zitsumba iza Satani mu izina rya Yesu ndi umugabo wo gutanga ubuhamya mwami ndi umugabo wo gutanga ubuhamya ko ufite imbaraga zikomeye rero Mana ishobora byose ndagushimiye data kwangiriye neza ndashimiye umuvandimwe nawe Imana umuha umugisha mu izina rya Yesu ndetse n'abandi bose bazabona ubuhamya Imana izabaha umugisha mu izina rya Yesu kandi ndagira ngo ubuhamya buzakwira amahanga yose bavuga ko Yesu agira neza Yesu arakiza afite imbaraga zo gukiza mu izina rya Yesu Imana izabashe kwagura imitima y'abantu bamenye ko uhari mwami urakoze Imana ishobora byose amen amen.